Ukina kuri senyisi? Nta kibazo. Urakina amashoti angahe wa? Urakina amashoti angahe? Naho tugiye gukina nabwo. Ndakina hatanu, atanu. Amashoti atanu kuri ino mipira yose? Yose, amashoti 10. Nta kibazo. Kuri 500. Shyiraho nyine yazana yose. Babaretse. Amashoti. Yahise azizamura utereka nanjye. Yose yose, mbere yose Iki we ntabwo ari butere, ubwo wowe urayishyiramo yose ino mipira, turakubarira amashoti 10. 15. Genda yaguha 15. Genda wese ujye kugiza jezi. Eh, nari cyicaye abonye cyicaye. Arabakanda. Agiye guhita atora umumaro wose. Ariko simwe kuvuga ngo yashyizemo icyenda. Ko riri hano. Yasizemo gatandatu none aratsinze. Jyana ikine, jyana ikine. Si icyenda. Jyana ikine. Mbese ko ari icyenda riri hano. Si icyenda. Iki cyane hari, jyana ikine. Nta ikindi nashyizemo icyenda, ubwo nongeyemo gatandatu. Ubwo iyo ni gatandatu. Kamera kaboko yashyizemo icyenda kandi. Ubwo ni wowe wamubwiye ngo ni icyenda. Ubwo ni icyenda. Ubwo icyenda ni Ahubwo ari yari kwikina. Gatandatu, gatandatu. Yanditse gatandatu. Yemba niwe wamubwiye ngo ni wowe washyizemo icyenda. Cyayemo umwe. Atari umwe. Sete ngiye kugutsinda. Watiyezi. Ngiye kugutsinda wowe urimo. Yego nawe ugira yego shaka muganga. Burya biba bigeze utari bujije kwano. Wowe, we, ko mwaye dushe tukabuza mu mupira ugiye gukina. Mwaye dushe tukabuza mu mupira ugiye gukina. Araje agiye kuza akina inshuro ebyiri kuko utayimara. Oya, si gatanu arahari. Rero arahari n'ubundi. Mani ishyira umupira inyuma sinavuga ko gukina amafaranga. Zero. Yego sha. Yawutayemo umwana. Ashaka gukina iyi ubundi. Yashyizeho arakina arasipata aragaragara hariya amukerura amazi. Yawutayemo. Simutayemo. Yawutayemo. Nyine nyine Ubu Ababa yagashyizemo. Arabeshya. Nyine Oya, ikibazo. tuvugishe ukuri umweru yikubisemo aramuhereza turusha Yagashyizemo hano. Arangije kugura amaraso. Wagabanyije umuntu ikibazo. Ntinyamujya ngo n'abanyarwanda. Ntabwo wicaye amafaranga se. Sibyo. Ikibazo mfite ni kimwe. Ubundi ari gukina yemye. Nyine. Imipira miremire. Wamubwiye imipira minini. Ubundi icyenda nicyo uza kuritamo. Yego. Arisimbura gatandatu. Akira. Kandi iyo afite udushati ashyizemo icuma kwica. Maze gukina batatu. Maze gukina. Ashyizemo icuma arakwiba. Manura nawe iyo gatandatu imanure. Imanure.